Mwaramutse. Nitwa Nyabyenda Jean Baptiste. Gahunda ni yayindi n'ubundi yo gukosora ibizamini bya leta y'amashami y'indimi ndetse n'ibyo mu cyiciro rusange, nk'uko twabyiyemeje, nk'uko nabyiyemeje nkiri umwarimu, ubwo nigishaga mu mashuri yisumbuye, nubwo wenda ubu ntakiyigisha. Gusa ku rundi ruhande n'ubundi n'imirimo ndimo ntabwo itandukanye n'iy'uburezi, ndacyari umwarimu uhugura abandi, REB Master Trainer muri Rwanda Basic Education Board, kandi nkaba akazi n'ubundi ka buri munsi ndimo ndakora ari ako muri NESA, aho ndi inspector muri NESA, nshinzwe ubugenzuzi bw'uburezi. Reka rero dukomeze n'ubundi dusubukure gahunda twihaye yo gukosora ibizamini bya leta, dukosore iki cya 2016. Ikizamini cya 2016, kimwe n'ibindi bizamini byose, n'ubundi nacyo cyatangiranye na gahunda yo kwerekana amategeko n'amabwiriza agenga ikizamini nk'uko tuyasoma. Aya mabwiriza yose, buri kizamini ugomba kugitangira usoma amategeko n'amabwiriza akigenga. Gifite ibibazo 20, gikubiyemo ibice bigera muri bine n'ihangamwandiko ririmo. Umwandiko wa mbere batanze muremure w'umudandure, imvano y'izina ingangurarugo, niwo mwandiko batanze nguwo. Umwandiko ukawusoma witonze kugira ngo ubashe gusubiza ibibazo byawubajijweho nk'uko tubimenyereye. Hanyuma tugatangirana n'igice cya mbere, tureba ibisubizo bikubiye mu gice cya mbere cy'iki kizamini. Ikibazo cya mbere ngicyo n'igisubizo cyacyo, icya kabiri ngicyo n'igisubizo cyacyo, icya gatatu ngicyo, icya kane, icya gatanu, icya gatandatu, icya karindwi, icya munani, icya cyenda, icya 10 ngicyo. Icya 10 ntekereza ko cyatangiranye n'igice kindi, kugaragaza intego n'amagambo. Oya, ubundi igice cya kabiri cyatangiranye n'ikibazo cya munani, nari nyitarutse. Igice cya kabiri cy'ikibonezamvugo gifite amanota 26, icya munani, icya cyenda, ibibazo bikubiye muri icyo gice, icya 10 icyo kirimo ABC, hagakurikiraho igice cya kane cy'ubuvanganzo n'ubumenyi rusange, gitangirana n'ikibazo cya 11, cya 12, cya 13. Hakaza umwandiko wa kabiri, ariwo umwandiko nyabusizi, cyangwa se umwandiko uba ushingiyeho ibibazo bishingiye ku bifitanye isano n'ubuvanganzo. Uyu mwandiko wa kabiri ntabwo batanze titre yawo, ni umwandiko Ugururiye Inyange, ukawusoma witonze kugira ngo ubashe gusubiza ibibazo byabajijwe bijyanye n'ubuvanganzo. Icya 14 ngicyo n'igisubizo cyacyo, icya 15, icya 16, icya 17, icya 18, icya 19, icya 20 aricyo kibazo cy'ihangamwandiko, aho bari babajije umwandiko usanzwe cyangwa umwandiko ntekerezo, batanze insanganyamatsiko yagombaga kuramburwa kugira ngo iremwemo uwo mwandiko, ndetse batanga n'indi nsanganyamatsiko ya B yo gukora inyandiko mvugo. Inyandiko mvugo nayo igira amategeko n'amabwiriza ayigenga mu kuyikora. Ayo mategeko niyo yaya ngaya akurikira, tugomba gusoma twitonze kugira ngo tumenye uko inyandiko mvugo ikora. Muri make rero ndumva ikizamini cya 2018 ari icyo ngicyo, cya 2016 ari icyo ngicyo, ariko cyari kimeze. Ibibazo byari bigikubiyemo ni ibyo ngibyo. Ikintu tubashishikariza ni ugusoma ibi bibazo n'ibisubizo, ariko mwita cyane ku bijyanye n'amashapitire aba ashingiyeho buri kibazo. Buri kibazo kiba gifite shapitire igishingiyeho. Biba byiza rero mu gihe urimo urigira ibizamini bya leta, ushaka kubona diporome nziza, ushaka kubona amanota meza, kwita cyane ku bijyanye no gukora isubiramo ryimbitse, ariko unasoma ibi bibazo biba byarabajwe mu bizamini bya leta byashize, usoma n'ibisubizo nabashije kubegeranyiriza. Murakoze rero, nakagaruka n'ubundi tuzongera tuzasubukura turebera hamwe ibisubizo by'ikizamini cya 2017. Iki cya 2016 cyo turagisoje. Ni Nyabyenda Jean Baptiste n'ubundi. Tukiri kumwe, ibuka gukora subscribe, wibuke gusharinga izi videos, zigirire akamaro cyangwa se utange umusanzu mu bijyanye no gukosora, no mu bijyanye no gukora ibizamini. Abazakorera diporome, ubahe umusanzu ufatika mu by'ukuri, nibatsinda nawe bazabigushimire. Sawa rero, bye, tuzagarukana ku kizamini cya 2017 ejo bundi.